Samweli wa mbere igice cya 13. Sawuli ubwo yimaga yari amaze imyaka 30 kandi amara imyaka 2 ku ngoma muri Isirayeli. Bukeye Sawuli yitoraniriza abantu mu Bisirayeli 300,000. Muri abo 200,000 byabanaga na Sawuli i Mikimashi no ku musozi w'i Beteli, abandi 1,000 babanaga na Yonatani i Gibeya i Bubenyamini. Rubanda rusigaye ararusezerera, umuntu wese ajya mu rugo rwe. Bukeye Yonatani anesha abanyagihome cy'Abafilisitiya cy'i Geba, Abafilisitiya barabyumva. Hanyuma Sawuli avugisha ihembe mu gihugu cyose kugira ngo Abaheburayo babyumve. Abisirayeli bose bumva bavuga ko Sawuli yanesheje abanyagihome cy'Abafilisitiya, kandi ko Abafilisitiya bazinutswe Abisirayeli. Abantu bateranira i Gilugali bakurikira Sawuli. Nuko Abafilisitiya bateranira kurwanya Abisirayeli. Bari bafite amagare 600,000 n'abagendera ku mafarashi 600,000 n'abantu bangana n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja ubwinshi. Barazamuka bagandika i Mikimashi iburengerazuba bw'i Betaveni. Abisirayeli babonye ko bari mu kaga kandi ko abantu bashumbirijwe, bihisha mu mavumo no mu bishugi no mu bitare no mu bihanamanga no mu myobo. Kandi bamwe mu Baheburayo bari bambutse Yorodani bajya mu gihugu cy'i Gadi n'i Galeyadi. Ariko Sawuli we yari akiri i Gilugali, abantu bose bamukurikira bahinda umushitsi. Sawuli amarayo iminsi 7 ategereje Samweli nk'uko yamutegetse. Ariko Samweli ataraza i Gilugali, abantu baratatana bamushiraho. Nuko Sawuli aravuga ati, nimunzanire hano igitambo cyoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko turi amahoro. Ahera ko atamba igitambo cyoswa. Akimara gutamba, Samweli baraje, maze Sawuli arasohoka ajya kumusanganira ngo amuramutse. Samweli aramubaza ati, ibyo wakoze ni ibiki? Sawuli aramusubiza ati, nabonye abantu banshizeho batatana, nawe ndi waje mu minsi yategetswe. Kandi Abafilisitiya bari bamaze guteranira i Mikimashi, bituma nibwirani, ubu ngubu Abafilisitiya bari bumanukire i Gilugali bantere, kandi ntarahendahenda Uwiteka ngo ampe umugisha. Nicyo gitumye nihata ntamba igitambo cyoswa. Maze Samweli abwira Sawuli ati, wafuditse, ntiwumviye itegeko Uwiteka Imana yawe yagutegetse, none Uwiteka abakomeje ubwami bwawe muri Isirayeli iteka ryose. Ariko noneho ubwami bwawe ntibuzagumaho, Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nk'uko umutima we ushaka, kandi ni we Uwiteka yashyizeho kuba umutware w'ubwoko bwe, kuko utumviye icyo Uwiteka yagutegetse. Nuko Samweli arahaguruka ava i Gilugali ajya i Gibeya y'i Bubenyamini. Sawuli aherako abara abantu bari kumwe na we baba nka 600,000. Maze Sawuli n'umuhungu we Yonatani n'abari kumwe nabo bicara i Geba y'i Bubenyamini, ariko Abafilisitiya bagerereza i Mikimashi. Bukeye abanyazi b'Abafilisitiya bava mu rugerero rwabo bica imitwe 3, umwe umwe unyura mu nzira ijya muri Ofura mu gihugu cya Shuwari, undi mutwe unyura mu nzira ijya i Betihoroni, uwundi mu nzira yo mu rugabano rw'impinga rwitegeye igikombe cya Seboyimu cyerekeye mu butayu. Icyo gihe nta mucuzi wari ukiboneka mu gihugu cyose cya Isirayeli, kuko Abafilisitiya bavuze bati, tujye tubuza Abaheburayo kwicurishiriza inkota n'amacumu. Ariko Abisirayeli bose bajyaga bamanuka bakajya mu Bafilisitiya, ngo umuntu wese atyarishe uruhabuzo rwe n'isuka ye n'intorezo ye n'umuhoro we. Ariko bari bafite ityazo ryo gutyazaho imihoro n'amasuka n'ingobe n'intorezo n'ibyo gutyaza ibihosho. Icyo gituma ku munsi w'intambara mu bantu bari kumwe na Sawuli na Yonatani, nta n'umwe wari utwaye inkota cyangwa icumu, ariko Sawuli n'umuhungu we Yonatani bo bari babyitwaje. Nuko abanyagihome b'Abafilisitiya barasohoka bigira mu nzira nyabagendwa i Mikimashi. Samweli wa mbere igice cya 14. Bukeye Yonatani mwene Sawuli abwira umuhungu wamutwazaga intwaro ati, ngwino twambuke tujye ku gihome cy'Abafilisitiya hakurya. Ariko ntiyabibwira se. Kandi Sawuli yagumye aho i Gibeya iherera munsi y'igiti cy'umukomamanga i Migironi, ari kumwe n'abantu nka 600,000 na Ahiya mwene Ahitubu mukuru wa Ikabodi mwene Finehasi mwene Eri umutambyi w'Uwiteka w'i Shilo wambaraga efodi. Ariko abantu ntibamenya ko Yonatani yagiye. Kandi hagati y'iyo nzira nyabagendwa aho Yonatani yashakaga kunyura ngo agere ku gikombe cy'Abafilisitiya, hari igitare gishongoje mu ruhande rumwe n'ikindi mu rundi ruhande, kimwe cyitwaga Bosesi, ikindi cyitwaga Sene. Igitare kimwe cyari gihagaze ikasikazi hateganye n'Imikimashi, ikindi ikusi hateganye n'Igeba.
Yonatani abwira umuhungu wari umutwaje intwaro ze ati ngwino twambuke tujye ku gihome cy'abariya batakebwe ahari Uwiteka hari icyo yadukorera kuko nta cyabuze Uwiteka gukiza akirishije benshi cyangwa bake. Umutwaje intwaro aramusubiza ati kora ibiri mu mutima wawe byose hindukira dore ndi kumwe nawe ndakora icyo umutima wawe wibwira. Yonatani aravuga ati nuko rero twambuke tujye muri abo bagabo twigaraganze nibatubwira bati nimuhamaho tuhabasange maze tuhahagarare twe kuzamuka ngo tubasange ariko nibavuga bati nimuze hano turahera ko tuzamuke kuko Uwiteka ari we abatugabije kandi icyo nicyo kitubera ikimenyetso. Nuko bombi bigaraganza ku banyagihome b'Abafilisiti. Abafilisiti bababonye baravuga bati dore Abaheburayo basesurutse mu myobo bari bihishemo. Abanyagihome bahera ko babwira Yonatani n'umutwaje intwaro bati nimuzamuke tubone icyo tubereka. Nuko Yonatani abwira umutwaje intwaro ati nkurikira kuko Uwiteka batanze mu maboko y'Abisirayeli. Nuko Yonatani yuriza amaboko n'amaguru n'umutwaje intwaro amuri inyuma maze abanyagihome bagwa imbere ya Yonatani n'umutwaje intwaro nawe abicamo amukurikiye. Muri urwo rugamba rwa mbere rwa Yonatani n'umutwaje intwaro bicamo abantu nka 20 mu kibanza gito nk'igice cy'umurima maze mu rugerero hacika igikuba no mu misozi no mu bantu bose abanyagihome n'ababanyazi nabo bahinda umushitsi. Isi yose ihinda umushitsi habaho umushitsi mwinshi cyane. Abarinzi ba Sawuli b'i Gibeya y'i Bubenyamini babiragutswe babona inteko zishoka inkugugu zinyuranamo maze Sawuli abwira abantu bari kumwe na ati nimubare abantu murebe ko hari uwacu watuvuyemo. Bamaze kubara basanga Yonatani n'umutwaje intwaro batabarimo. Sawuli abwira Ahiya ati zana hano isanduku y'Imana kuko muri iyo minsi isanduku y'Imana yabaga mu Bisirayeli. Ubwo Sawuli yavuganaga n'umutambyi urusaku rwari mu rugerero rw'Abafilisiti ruriyongeranya Sawuli abwira umutambyi ati kuraho ukuboko kwawe. Nuko Sawuli n'abantu bari kumwe nawe bose baraterana bajya mu ntambara basanga bacumitana inkota umuntu wese na mugenzi we baratatana cyane. Kandi hari Abaheburayo babanaga n'Abafilisiti nk'ubwa mbere bavuye mu gihugu cyose gihereranye naho bakajya mu rugerero rwabo nabo barahindukira bifatanya n'Abisirayeli bari kumwe na Sawuli na Yonatani. Kandi Abisirayeli bari bihishe mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu bumvise ko Abafilisiti bahunze nabo babakurikirana muri iyo ntambara. Uko niko Uwiteka yakijije Abisirayeli uwo munsi. Hanyuma urugamba rwunamukana i Betaveni maze uwo munsi Abisirayeli bararuha. Ariko Sawuli yari yarahije abantu aravuga ati havumwe umuntu wese ugira icyabya butaragoroba ntaramara guhora ababisha banjye. Nuko nta n'umwe muri bo wagize icyarya maze abantu bose bagera mu ishyamba hari ubuki hasi. Bageze mu ishyamba basanga ubuki bushonga ariko ntihagira umuntu wese ukoze intoki ze ku munwa kuko batinyaga kurenga indahiro. Ariko Yonatani we ubwo se yarahizaga abantu ntarakumva nicyo cyatumye arambura inkoni yitwaje ayikoza mu ngabo z'ubuki abuhanaguza urutoki aratamira nuko amaso ye arahweza. Maze umwe mu bantu aramubwira ati so yihanangirije abantu arabarahiza ngo ugire icyarya uyu munsi navumwe. Nuko abantu bagwisari maze Yonatani aravuga ati data yagirira abantu nabi nimurore namwe uko amaso yanjye ahwejeje nuko numvise kuri ubwo buki. Uyu munsi iyo aba bantu bariye ku masaho banyaze ababisha babo bagahaga none tuba twarushijeho kwica Abafilisitiya. Maze uwo munsi bica Abafilisitiya uhereye imikimashi ukageza kuri Ayaloni ariko abantu bari bagwisari cyane. Bahera ko biyahura mu minyago banyaga intama n'inka n'inyana bazisogotera hasi baziryana amaraso maze babibwira Sawuli bati dore abantu bacumuye ku Uwiteka kuko baryanye inyama n'amaraso. Arababwira ati mwariganije nimumpirikire ibuye ry'igitare murinzanire nonaha. Maze Sawuli aravuga ati nimukwire mu bantu bose mubabwire muti umuntu wese anzanira inka cyangwa intama ye muzicire hano muzirireho mwe gucumura ku Uwiteka muryanya amaraso. Nuko muri iryo joro umuntu wese azana inka ye baziciraho. Maze Sawuli yubakira Uwiteka igicaniro. Icyo gicaniro nicyo cya mbere yubakiye Uwiteka. Nuko Sawuli aravuga ati nimuze tumanuke dukurikire Abafilisiti iri joro turare tubanyaga twe gusiga n'umwe. Baramusubiza bati kora uko ushaka kose. Maze umutambyi arababwira ati nimwigire hano twegere Imana. Sawuli agisha Imana inama ati mbese nkurikira Abafilisitiya urabatanga mu maboko y'Abisirayeli.
ariko uwo munsi ntiyamusubiza. Maze Sawuli aravuga ati, "Nimunyegere batware mwese, murebe mwitegereze icyaha cyakozwe uyu munsi cyari cyo. Barahiye Uwiteka ujye ukiza Isirayeli, naho yaba umwana wanjye Yonatani arapfa nta kabuza." Ariko ntihagira umuntu wo muri abo bose ugira icyo amusubiza. Maze abwira Abisirayeli bose ati, "Nimujye uruhande rumwe, nanjye n'umuhungu wanjye Yonatani turajya mu rundi." Abantu basubiza Sawuli bati, "Kora uko ushaka." Sawuli abwira Uwiteka Imana ya Isirayeli ati, "Erekana ukuri." Maze ubufindo bwerekana Yonatani na Sawuli, nuko abantu barakira. Sawuli arongera aravuga ati, "Nuko nimufindure njye n'umuhungu wanjye Yonatani." Bwerekana Yonatani. Sawuli ahera ko abwira Yonatani ati, "Mbwira icyo wakoze." Yonatani aramubwira ati, "Koko nakojeje umutwe w'inkoni, nari nitwaje mu mushonge w'ubuki ndumva, none rero nkwiriye gupfa." Sawuli aravuga ati, "Yonatani, nudapfa Imana ibimpore ndetse bikabije." Ariko abantu babwira Sawuli bati, "Mbese Yonatani yapfa kandi ari we wazana Isirayeli agakiza kangana gatyo? Biragatsindwa. Turahiye Uwiteka uhoraho, ntihazagira agasatsi na kamwe ko ku mutwe we gapfuka ngo kagwe hasi, kuko uyu munsi yakoranye n'Imana." Uko niko abantu bakijije Yonatani ntiyapfa. Nuko Sawuli arizamukira arorera gukurikira Abafilisitiya, n'Abafilisitiya nabo basubira iwabo. Sawuli amaze kwima ingoma ya Isirayeli, arwana n'ababisha be bose impande zose, Abamowabu n'Abamoni n'Abanyedomu n'abami b'Isoba n'Abafilisitiya, arabibasira aho yaganaga hose. Aba intwari anesha Abamaleki, akiza Abisirayeli amaboko y'ababanyagaga. Kandi bene Sawuli n'aba Yonatani na Ishivi na Malikishuwa. Amazina y'abakobwa be bombi, uwa mbere ni Merabu na murumuna we Mikali. Kandi muka Sawuli yitwaga Ahinowamu, umukobwa wa Ahimasi. Kandi umugabo w'ingabo ze yitwaga Abuneri mwene Neri, se wabo wa Sawuli. Kandi Kishi ari we se wa Sawuli, na Neri se wa Abuneri ni bene Abiyeli. Ku ngoma ya Sawuli yose habaho umurwano mwinshi cyane n'Abafilisitiya. Nuko Sawuli iyo yabonaga umuntu wese w'imbaraga cyangwa w'intwari yaramuhakaga.